nagira ngo mbwire umuntu uwo ari we wese wakoresheje ikiganiro umuhungu wanjye ko ari injiji ukuyemo Chita ukuyemo Kasuku abandi bose bamukoresheje ikiganiro nta bwenge bafite ni ibigoryi nuzongera kubikora bajye bibuka ko mvuka icyango zamuhenge ku munwa Jihad ni muntu ki muziranye bingana ute ku rwego uhituza mu kurubanza rwe ndamugaya kuko ntabwo uburyo twari tubanye yagomba gukora ikiganiro yakoze abyumva byiteho kuri Jihad nubwo hari aba yabomaguye nta nubwo nabura kumubwira nti nagaruka azagerageze najya kubomora umuntu ajya ashyiramo imiyaga Samusure yagiye ngo afashe umwana ku ngufu nkaho yabihagazeho nkaho nyina yaramfashije amaguru ubu nawe ari mageragere Imana ishimwe yishize utari mu gihugu cy'u Rwanda ndibaza abanyarwanda bose inkuru barayizi zagiye zandikwa ibitangazamakuru byaraze gute byakujemo gute wanyu yari wanyu hahora ari wanyu nubwo wagira impamvu itumuhava ariko mu mutima ntago bivamo uko wabigenza uko ariko kose amahoro wakwiha ayo ariyo yose uhora wumva hari ikintu kiri ku mutima ko utari wanyu rero ugize amahirwe ukabona uburyo bwo kugaruka iwanyu ugomba gushimira Imana kandi ukabyishimira kuko buriya iyo abantu bose mubona baba mu bihugu byo hanze babara bagiye guhaha babara bahunze igihugu iyo umuntu agarutse hanaje wenda nko kuruhuka ubona ko adashaka no kuva mu muhanda yego ubona ashaka kugumamo adashaka kujya kuryama ibyo rero kibitera nuko iwabo umuntu abari wabo umuntu uko byagenda uko ariko kose buriya nabo uzumva bari kuvuga igihugu nabi burya nta yandi mahitamo baba bafite yego nta mabura kindi ubundi bagombye kuba bahari urumva yego nkange rero kuri icyo kibazo warumbajije ntabwo waba waragize ikibazo gituma ugenda ukava mu gihugu ngo nugira amahirwe abantu bakagufasha icyo kibazo kigakemuka wumva ugomba kuguma hanze nanone cyane ko ntari ingihunze nyanze yego nagira ngo mbwire umuntu uwo ari we wese wakoresheje ikiganiro umuhungu wanjye ko ari injiji ukuyemo Chita ukuyemo Kasuku abandi bose bamukoresheje ikiganiro bamwandikira ibyo agomba kuvuga ni injiji abari nayo mugira titire uti Samusure yatukanye nta bwenge bafite ni ibigoryi pe kandi mvugishije ukuri kandi mbivuze mbabaye nta buryo ushobora kwandikira umwana bandi mbati baranze ntabwo ndi umwe mu bantu bigeze bihakana umwana nta mwana wanjye n'umwe nihakanye wese yiga ku biceri byanyu ubu se uyu munsi aho ari nimwe muza aho aherereye ntabwo tuhazi ubu turi kumwe Maputo wese yageze Maputo azanywe na se wabo azanywe na nyirakuru cye cyangwa yazanywe na so wanyu wenda bamukoresheje ikiganiro baramwandikira bamuha amafaranga bavuga gutyo ngo nibwo butwika ibi bintu dukora twese dutunzwe na social media mu gihe uzatereka kamera ku muntu ushaka gusenya uwundi nimenya ko nawe uri kwisenya kuko ntabwo ubikora kabiri ubikora rimwe erega umuntu buriya hari igihe ushobora guhemukira umuntu ukoresheje kamera kandi ntabwo bivaho mujye mubyibuka mujye mutekereza kabiri nujya kuvuga umuntu nabi umusenya ntacyo mupfa uri gushaka ibirayi gusa ujye wibuka ko ntaho bizajya ko n'umuhungu we yazaguhiga akagutegera ahantu mu mukoki aha usuniki kavuga ko wari wasinze muganira umuhungu wawe akimara kugira Maputo yagusobanuriye oya twavuganye ataranahagera ko namuhamagaye ndamubaza byagenze bite kugira ngo ukore birabera rero ntabwo byashimisha nicyo kintu cyavuga ko Samusure yari amadeni ko yahunze kubera amadeni ntacyo byantwaye ariko umuntu agiye ku mwana wawe aba ari ikigoryi burya nawe umwana wawe niba mushyira hariya bakamuvuga cyangwa umugore wawe uzumva ubabaye kuruta uko bavuga ko wibye ko wasambanye kandi mu by'ukuri ndi kubivuga kugira ngo n'undi wese abyumve nuzongera kubikora nta kintu namutwara ariko bajye bibuka ko mvuka icyango turi abashimisiti zamuhenge ku munwa ko bitagusa habutera utangiye gutanga ibikangisho uri abanyacyango kubera guturana na Kongo n'u Burundi dukunda kuba abashimisiti yego ntamuhenge ku munwa ntuzongere kuvuga uburozi rero bwo muri Kongo bwa za Bukavu bwajyanye na Giseke ntabwo amasura yagiye hese yagiye hirya bwasubiye hirya Samusure ako karakanyuzemo yego Maputo ubuzima bwari bumeze bute bamwe bati inzara yari imwiciyeyo abandi bati nahahasize amadeni abandi bati byari byamucanze n'ubu muraje mukora ndi matitire
n'ubu tuvugana muraje mukora andi matitira adahura n'ibyo twari turi kuvugana hano. Ariko byose nyine no guhaha nta kundi mwabigenza. Ikindi kandi nta naho nabahungira uko n'iterambere nzarigira mbifashijwemo namwe. Ariko kandi nanone bitavuze ko ibyo bintu mukuriye kubigira umuco. Se nta buryo wenda hari ibyo bita gutwika. Ugatwika udakabije. Ugatwika udakabije. Ariko imaputo ntabwo naburaraga nk'ibisanzwe ndi inkwakuzi. Umwe mu MC beza wageze ubona ibiraka. Ntabwo kuba ngarutse ari amabura kindi ngo wenda naburaraga hoya uko n'ubu umuhungu wanjye asigayeyo. Kandi mu by'ukuri uretse kuba y'umuntu aba agomba kuza no gukemura iki kibazo mukavuga ibindi bitandukanye n'ibyo mwari mumaze igihe muvuga. Uri kuri Space umugabo witwa Bruce Melody akwemerera tike, nabonye tike yabaye tike ngo yabuze uburyo ki yakugurira iyo tike. Ntabwo yabuze uburyo. Ngewe nakatike Bruce Melody ntabwo namubwiye igihe nshaka gutahira. Uko buke bwaho yarampamagaye ambwira gahunda arimo kuntu zingana ndazumva, ariko nge nashaka gutaha kwa kabiri. Ndamubwira ni wowe igihe cyose uzabonera kanya itike tuzayigura ntaribi. Igihe yabonye akanya mpamagara ngo muhe passport bangurire tike nari namaze kuyibona. Nari namaze kubona undi muntu wari wayinguriye ndanamushimira yitwa Hope we n'umugabo we Imana ibamugisha. Ba mu Rwanda bari hano. Mvugana na Melody ko yamfasha mu bundi buryo. Kandi azabikora n'umusaza. Ko araba yampaye ngomba kuvugana nabo. Kareba ko nabona naho mpege ku musaya. None se byo ntibikenewe. Birakenewe cyane. Hanyuma harakurikiraho iki? Samusure ni umu MC mwiza, ni umukinnyi wa filime n'umwanditsi, ni umuyobozi w'ibirori bigiye bitandukanye. Harakurikiraho iki? Abanyarwanda bakwitegeho iki? Ni ibisanzwe. Ntaho ndajya ndacyarimo. Kandi mu by'ukuri ndashimira batangiye kumpamagara bambwira bati kuwa gatandatu se twaguha akazi. Kandi tuzatangiye kutwakira. Birimo biraza. Birimo biraza. Ikindi ntabwo nabura guha abantu nimero kugira ngo bajye bampamagara bampa akazi k'ubuMC. Kuvuga imisango. Dore kuri umu-MC mwiza mu gihugu cy'u Rwanda. Ku kigero cyo hejuru. Cyane rwose. Ndabyemeza ko wayoboye ubukwe burenze 3. Cyane rwose. Utyo. Rero nabona naka kanya o kugira ngo nshyiremo ako kanimero. Hanyuma za YouTube channel ziri hano zitamvuga neza ntimuze kuzisiba. Oya nimero banazishyiraho. Banazishyiraho kugira ngo n'abanyarwanda bakare n'akanyenyeri. Muze kuzipininga. Bakwakire. Hanyuma ni 0788 51 1035. Muze kuzipininga muvuga muti muhesa musura akazi. Yongera asubire mu buzima busanzwe. Nonaho mwageze mumvuga nabi muhagere mumvuga neza. Bakuvuga neza yego. Nkuriya mugabo uhagaze hariya yari inshuti yanjye. Aho uva nagenda ntiyigeze nambaza se bimeze bite. Abana bakize. Abo tuzaca mande ni benshi. Yari inshuti yanjye ikomeye. Si yingi. Yego. Nayifashe nyebe. Kamarade. Yego. Urumva rero. Hanyuma Makuta yo urayivugaho iki? Makuta bigenze neza nayivugurura cyangwa nkayimodifiya nkayikora mu bundi buryo. Nibikunda ariko ubwo ndacyasunikiriza. Oya bizakunda. Yego Samuso, ikibazo cya nyuma ubu buzima wari umazemo imyaka 3 bugusigiye iki bukwigishije iki? Ubuzima ni isomo rikomeye kandi ndashimira Imana ko yabunyujijemo. Mu by'ukuri iyo utaranyura mu nzira nk'izi ngizi ntumenye umuntu icyo ari cyo. Nasobanukiye umuntu ni mwiza ariko ni nawe mubi. Abantu ni beza cyane ariko kandi hari n'amashuri dukuramo. Dukuramo amasomo menshi cyane. Menshi ariko ndizera ndashidikanya ko n'uyu mugabo ndi impande duhagararanye hari isomo yakuye mu bintu yanyuzemo. Kandi rikomeye. Tuvuge ngo buri mugabo wese cyangwa buri muntu wese anyure mu masomo kugira ngo akunde amenye ubwenge. Buri wese ariko n'udaciye mu ishuri burya aca n'umurindi. Wese umunyeshuri ubu ngubu uri ku ishuri ananiwe kuba yaba ari hanze ari kwishakira amafaranga. Ariko ari guca mu ishuri. Ubundi duhora ku ishuri. Duhora ku ishuri nicyo gisubizo. Nabahe bantu 5 uvuga utaba abantu ndabashimira byimaze yo baramfashije. Reka mpere kuri niyo nizera Judite yagize neza yafashe ya mbere mu kunshakira umwavoka no kwishyura wari wandeze. Judite uyu wari umugore wa Safi Madiba. Yego rwose. Yarakoze uno wa mbere.
ndashimira umugabo witwa Mbaga ni umugabo watanze hafi miliyoni 2 yego nta kindi ntezeho yagize neza cyane hanyuma n'abandi benshi cyane mfishimire izi YouTube channel zanyu nazo ndazishimira kuko nutaramvugaga neza yatumaga umuntu abandi bamenya ko hari ikibazo mfite hanyuma ikindi ndashimira RBA buriya ugize ikibazo televiziyo y'igihugu cyangwa radio y'igihugu ikagutabariza wumva umutima wawe utuje ko byibuze hari ahantu uri yego kwiwanya ari wanyu ngashimira na za BFM ba Jonathan bavugaga neza n'abandi Kase episode ni nimero ya mbere mubona asabye ikiganiro we ntiyabanje guca hirya no hino yego yahise ambwira ati tugikora ahubwo vuba vuba niyo mpamvu ari nawe wahereyeho utyo ugize neza cyane ugize neza cyane ntabwo byari kunshimisha iyo ntamuhera yego hari abari kuvuga bati Samusure nubwo aje Kigali rikaje no kurongora gukora ubukwe byaba ari byo kuko cyangwa ni rumazi ntabwo nzaguma kuba umusiribateri ariko ubukwe ntago buri aka kanya ubukwe nzabukora mu kwa 12 kuyu mwaka sindamenye itariki ariko nzayibabwira nko mu kwa 8 nuko uyu mwaka uyu mwaka uzarongora cyane rwose felicitation noneho gira ubutumwa ugenera abanyarwanda muri rusange ubutumwa nagira abanyarwanda sinabubagenera ntabahereyeho mwebwe abakoresha imbuga nkoranyambaga ndabashimira ko naho tugera hose nizi kamera ariko nkanagaya ababikora nabi uriya inkuru utahagazeho neza ntukayishimangire ujye uvuga ngo biravugwa basi biravugwa ko ariko uri kubishimangira umeze nka Rwema wicaraga hari akavuga ngo Samusure yagiye ngo afashe umwana ku ngufu nkaho yabihagazeho nkaho nyina yaramfashije amaguru ubu nawe ari mageragere Imana ishimwe ariko ndamwifuriza gutaha urumva ndamwifuriza gutaha akagaruka mu buzima busanzwe iyo umuntu anyuze mu kintu nka kiriya hari isomo abamaze kubona ndizera ndashidikanya ko agarutse atakongera kujya yibasira abantu kandi ntacyo bapfa hanyuma ikindi ubundi butumwa nuko isi dasakaye buri wese yanyagirwa kandi ubitarakaranga bimushakira ikirungo bitarakibona neza kandi ubambise ntakurura yego yamigane yawe wambise ntakurura tujye tugerageza yakuru iracika hanyuma ikindi abanyarwanda n'abana beza cyane abarundi n'abana beza cyane abanyamurenge n'abana beza cyane bagiye bamfasha mu buryo bushoboka bwose mva mu kibazo niyo mpamvu mpagaze ahangaha rero abantu ni beza mbere najyaga vuga ngo ndashima Imana n'abantu bake ariko ubu ndashima Imana n'abantu benshi cyane yego nubwo twari dusoje ariko ntabwo nyine ntakubajije kuri iki kibazo turi ku ngoro y'ubutabera urukiko rw'ibanze rwa Cukiro mu rubanza rwa Jihad ni muntu ki muziranye bingana ute ku rwego uhituza mu rubanza rwe Jihad rero Jihad ari akorana na wa muhungu wundi witwa Minyawe kandi Minyawe nawe ndamugaya kuko ntabwo uburyo twari tubanye yagomba gukora ikiganiro yakoze abyumva byiteho azanshake yicamande yego hanyuma ibindi ikindi mbabwira nuko ntajya ngira inzika imara igihe ko ninge byavunira umutima ababikoze bose iyo mbivuze nk'ubu birarangiye nk'ubu birarangiye ntabwo niyo yampamagara ejo namuha ikiganiro ubundi wagaya bugaya ariko kugaya nkabagaya gaya bugaya hanyuma n'izindi ziri imbere yawe bigenda ugaya umuntu umwe oya matiku se oya kandi ari bugakira aravuze ati ningaya iyo buriya birarangira aravuze ati Eminyawe birarangiye wowe nakugaye ku ruhande rwawe arakwandikira gukavuga ngo umuhungu wahunze ntusubize ntago yansubizaga ariko naje gusanga nimero ufite atariyo ari gukoresha kuri WhatsApp ariko rero wari wandakara ariko namusabye imbabazi kuri Jihad namusabye imbabazi ariko nubwo namusabye imbabazi twabirebye turabisuzuma dusanga nimero yakoreshaga ntabwo ariyo ndimo nkoresha ubu ngubu twahise tubabarira na hano kuri Jihad nubwo hari abo yabomaguye ariko hari aho yageze aravuga ati Samusure ameze gutya na gutya mube hafi urumva ibyo rero narabimushimiye kandi ndizera ndashidikanya ariko nubwo namushimye nta nubwo nabura kumubwira nti nagaruka azagerageze najya kubomora umuntu ajya ashyiramo imiyaga ko buriya twese tuba turi hano ku isi
iyo ubona waryamye ukabyuka ukabona ubonye icyo gushyira ku munwa ukabona uko ugenda uko ugera aho ugiye kujya ujye ushimira Imana ntiwifuze ko undi yabibura. Nibyo rwose niyo masomo abantu bakwiye no kumenya. Ujya kuvuga umuntu ushaka ibirayi ugiye wibuka ko ibyo birayi biryo ukajya kuri toilette, ariko umuntu agumaho nabe bazagumaho. Ushobora kuzavuga umuntu nabi ukazagirirwa nabi atari wowe bigiyeho deregiti. Umwana w'uwo muntu akazakureba ati uyu muhambirwa niwe washyize papa cyangwa mama ku karubanda, akugira nabi yicecekeye. Uretse ko atari byo dushishikariza abantu. Murakoze, Imana ibaho umugisha. Itubicano zose ndazikunda. Muzajye muha abantu nimero yanjye ni 0788511135 kugira ngo bampe akazi, haba kwamamaza, gukora mu bukwe, imisango, ubuyemusi byose, ndebe ko nakongera kubona ibirayi. Yego, ndetse n'abakanda akanyenyeri iyo nimero muyikande yanditseho Kalisa Ernest. Isuremo nanone 0788 511135 88. Yego. Hanyuma ikindi 0788511035. Yego. Ibaruye kuri Kalisa Ernest. Nicyo kirayi kisunitseho. Namwe muri aha muze gukanda akanyenyeri. Aba diaspora mwese mwumva mwagira icyo mwafasha Samusure kugira ngo yongere yisettinge mu buzima bwa Kigali. Ni mu bikore cyane. Reka tugushimire cyane Samusure, wakoze. Namwe murakoze. Ntimuze kwibagirwa gukanda akanyenyeri. Mwese ko muri aha. Turagakanda. Sawa. Ushobora kwitari on